burya ngo izina wita umwana wawe ni impano ikomeye cyane uba umuhaye, impano kandi umwana wawe akaba yimarana ubuzima bwe bwose. Niyo mpamvu tubagira inama yo kwita abana banyu amazina meza mwatekerejeho kugira ngo mutazicuza nyuma. Ayo rero nta handi mwayakura uretse kuri iyi YouTube channel yacu ariyo Onlife 250. Niba utarakora subscribe, ndakwibutsa gukora subscribe, ukore share, usharinge ku nshuti zawe zitegura kugira abana cyangwa se n'abandi bose ubona bakeneye ibyo dukora. Ndakwibutsa ko niba hari izina wifuza ko tugusobanurira, ujya muri comment maze ugashyiramo iryo zina. Iyo amazina amaze kugwira dukora video maze tukabasobanurira ayo mwadusabye. Uyu munsi rero twabateguriye amazina meza cyane y'Ikinyarwanda agezweho ushobora kwita umwana wawe muri iki gihe. Tugiye guhera ku mazina 25 meza y'abahungu kandi y'Ikinyarwanda. Izina rya mbere ryiza ry'Ikinyarwanda ushobora kwita umwana wawe muri iki gihe ni Sangwa. Izina rya kabiri ni Songa. Izina rya gatatu ryiza ry'Ikinyarwanda ushobora kwita umwana ni Rwema. Izina rya kane ryiza cyane ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ry'Ikinyarwanda ni Rwibutso. Izina rya gatanu ni Rwigema. Izina rya gatandatu ni Rugamba. Izina rya karindwi ni Nkusi. Izina rya munani ryiza kandi ritari rirerire cyane ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ni Ngabo. Izina rya munani ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ryiza cyane kandi ry'Ikinyarwanda ni Manzi. Izina rya cumi ryiza ni Mihigo. Izina rya cumi na rimwe ni Muhire. Izina rya cumi na kabiri ni Mucyo. Izina rya cumi na gatatu ryiza cyane ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ni Mukunzi. Izina rya cumi na kane ni Ngenzi. Izina rya cumi na gatanu ni Ngoga. Izina rya cumi na gatandatu ni Iranzi. Izina rya cumi na karindwi ni Ikuzwe. Izina rya cumi n'umunani ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ryiza cyane kandi ry'Ikinyarwanda ni Impano. Izina rya cumi n'icyenda ni Ineza. Izina rya makumyabiri ni Ishya. Izina rya makumyabiri na rimwe ni Jambo. Izina rya makumyabiri na kabiri ryiza cyane ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ni Hirwa. Izina rya makumyabiri na gatatu ni Gwiza. Izina rya makumyabiri na kane ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ryiza cyane kandi ry'Ikinyarwanda ni Gisa. Izina rya makumyabiri na gatanu ushobora kwita umwana wawe w'umuhungu ni Cyimbo. Tugiye kurebera hamwe amazina 25 meza cyane y'Ikinyarwanda ushobora kwita umwana wawe w'umukobwa. Izina rya mbere ushobora kwita umwana wawe w'umukobwa ry'Ikinyarwanda kandi ryiza ni Gaju.
Izina rya kabiri ushobora kwita umukobwa wawe Nigiramata. Izina rya gatatu ushobora kwita umwana wawe umukobwa Nikundwa. Izina rya kane ushobora kwita umukobwa wawe ni Rwera. Izina rya gatanu ushobora kumwita niba ukunda amata, ushobora kumwita Amata, cyane ko amata ari ikintu cy'agaciro mu muco wacu wa Kinyarwanda. Izina rya gatandatu ushobora kwita umukobwa wawe kandi ryiza cyane ni Kuzwa. Izina rya karindwi ushobora kwita umwana w'umukobwa ryiza cyane kandi ry'Ikinyarwanda ni Cyiza. Izina rya munani ryiza cyane ry'abakobwa kandi ry'Ikinyarwanda ni Cyuzuzo. Izina rya cyenda ni Bwuzu. Izina rya cumi ni Bwiza. Izina rya cumi na rimwe ryiza cyane ry'abakobwa kandi ry'Ikinyarwanda ni Abayo. Izina rya cumi na kabiri ryiza cyane kandi ry'Ikinyarwanda ry'abana b'abakobwa ni Agabe. Izina rya cumi na gatatu ryiza ni Abeho. Izina rya cumi na kane ryiza cyane ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Atete. Izina rya cumi na gatanu ryiza cyane ry'abana b'abakobwa ni Bambe. Izina rya cumi na gatandatu ryiza cyane ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Burabyo. Izina rya cumi na karindwi ryiza cyane ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Cyimbo. Izina rya cumi n'umunani ryiza cyane ushobora kwita umwana wawe ni Gatesi. Izina rya cumi n'icyenda ryiza ry'abana b'abakobwa ni Iriza. Izina rya makumyabiri ryiza cyane ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Isaro. Izina rya makumyabiri na rimwe ryiza cyane ry'Ikinyarwanda ry'abana b'abakobwa ni Isheja. Izina rya makumyabiri na kabiri ryiza ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Iganze. Izina rya makumyabiri na gatatu ryiza ni Muringa. Izina rya makumyabiri na kane ryiza cyane ry'abana b'abakobwa riri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni Nakure. Izina rya makumyabiri na gatanu ryiza cyane ry'abana b'abakobwa akaba ari nabyo bya nyuma muyo twabateguriye uyu munsi ni Sano. Mwakoze cyane gukurikirana iyi video. Niba uyu mushya ndakubutsa gukora subscribe. Niba ufite izina wifuza kutugusobanurira rishyire muri comment, kandi mujye mwibuka gusharinga ku nshuti zanyu zitegura kugira abana kugira ngo nabo babashe kugira amahitamo meza. Mwakoze cyane, nkwifurije ibihe byiza.